Rubera Nziza Emmanuel atuye mu mudugudu wa Bushenyi akagari ka Kabugu umurenge wa Kiramuruzo mu karere ka Gatsibo. Rubera Nziza avuga ko umwana we yagonzwe mu kwezi kwa gatatu gutangira ariko agatereranwa ku buryo umwana we ubu ngubu ubushobozi bwo kumuvuza ari ikibazo kugeza naho batorotse ibitaro ubu ngubu akabarwariye mu rugo aho abana n'akaguru igufa ryacikiye mu itako ndetse n'ibikomere byo ku mutwe ngabona bitangiye kuba bibi kurushaho. Bamugonze ku itariki enye z'uku kwezi kwa gatatu nirukanka njye kwa muganga. Uwamugonze nawe akomeza kujya gushaka ibyemezo by'ukuntu yatarura ibyo polisi yari yafunze barabimugarurira. Kugerana n'ubu bwo nari nkirukanka mu bibazo byo kwa muganga nageze aho bamara kongeza igahini mbura ubushobozi bw'amafaranga 40,000 bari banciye. Ubwo biba ngombwa ko randevu bari bampaye kubera ko zari zimaze gutungana bategereje kumubaga banzisigayo. Ubwo na mituweli nihiri. Ubwo hamaje kuvukamo iki kibazo cy'ibyorezo nibwo by'uburwayi nibwo naje kwicara mu rugo no murwayi ubu kugeza ubu turi kumwe turaho. Yagonzwe nande? Yagonzwe na moto y'umugabo bita Beri ariko wagonzwe n'umukozi we. Polisi yarabimenye baraza barapima wagikurikiranye dosiye yawe. Ubwo nkimara gukurikirana ikibazo cy'uko nari njyanye umuntu kwa muganga ubwo we Beri we yahamagaye polisi n'akarere baza gupima ndi kwa muganga basanga kwa muganga bampereza igipapuro cy'uko ngomba kujya kubonana na dogiteri nkazabazanira igisubizo cyabo. Ubwo ngiye kuva ahantu mu ivuriro rya kabiri rya Kiziguruka kuko nabanjije igakenye bamaye transferi nahise njya igahini mu kujya kugira igahini mvuyeyo nibwo najyanye igipapuro cyanyete cyo kwa dogiteri nyijyana Kabarore ku cyicaro cyaribo. Ubwo maje kugerayo nabonanye na komando waho ndakimuhereza maje kukimuhereza ambwira yuko ntwari nomero zo kuzajya muhamagariraho tukazamenya uko gahunda tugomba kongera kuzigaruka ari ku kibazo cy'umurwayi amaje gukira. Ubwo ngeze igahini naragarutse nsubira Kabarore ndamubwira nti ubushobozi bw'igahini bwabuze banje amafaranga 40,000 none nabuze ukuntu umuntu ndi bumukoreshe kandi banegetse ko bagomba kumubaga nta kundi kuntu ndi bubigenze ubushobozi mwamfasha nka leta kugira ngo ndebe icyo nakora wenda ibindi bikenewe bizaze nyuma ariko twabonye umuntu yakize ndanyura mu ziye nzira w'ikintu yashubije yaranshubije ngo none isumuze ngo urajya mbigukorera iki ngo ntabwo nakora amafaranga mu mufuka cyangwa mu isanduku yanjye ahanari ngo nyo gufashe ngo ujye kuvuza umuntu ngo wegende urebe ibyo wangiza numara kubyangiza wowe ugenda uvusa umuntu nurangiza ibyo nonekaye uzaza tubikuriye ngo ubwo ubushobozi bw'inkunga bamaye nge mbuze kongera mpitangaruka n'uwo mupolisi umufane nahaye icyo gipapuro. Umurwayi araho. Uyu wagonze uyu mwana yari afite perime? Nta perime yari afite keretse iz'imodoka ibindi byose birasa naho yabyishyuriye vuba akimara gukora ibyo bibazo byo kugonga umuntu. None se muze kwa muganga wavuye yute kandi umurwayi yari akivurwa wajutishye ibitaro warabitorotse bivuze kwa muganga ukuntu navuyeyo bamajije kunyuzuriza ibyangombwa byo kugira ngo bakire umuntu avurwe mbonye ko nta bushobozi nari mfite kumufuka nkesha Imana ko nari mfite agatike ko guhita mwandura vuba vuba kugira ngo ngere mu rugo nige ku kibazo cy'ukuntu nazagera kuri polisi iyo ngiyo numve ko hari icyo leta yamfashamo ariko mbonye yuko nta bushobozi bwavuyemo kubera ibibazo by'ubu burwayi bw'inazemo nahise ntuza nicara hamwe ngo ndebe niba bizagabanyuka nkagiraho nsesere kuzajya kubibaza uko byagenda reka tujye kureba uyu murwayi. Araho abwo arimo aragenda n'akaguru kacitse mu kabiri n'indodo y'izahantu yakomeretse mu mutwe bamudoze ziracyarimo ntabwo zirakira ahubwo biragaragara nk'aho harimo gushaka kongera kubura kubera ubushobozi bw'imiti yabuze. Uyu wagonze uyu mwana yari afite perime? Nta perime yari afite keretse iz'imodoka ibindi byose birasa naho yabyishyuriye vuba akimara gukora ibyo bibazo byo kugonga umuntu. Rubera Nziza avuga ko yagerageje kwegera ubuyobozi ngo bumufashe arebe ko yabasha gukurikirana uwamugongeye umwana akamuvuza ariko umuyobozi wa polisi yagerageje kwegera akamubwira ko nta bufasha yamuha ubu ngubu ngo ashake ibyo yangiza mu mitungo ye akavuza umwana we hanyuma bakazabona kubikurikirana umwana yakize. Ubwo nkimara gukurikirana ikibazo cy'uko nari njyanye umuntu kwa muganga ubwo we Beri we yahamagaye polisi n'akarere baza gupima ndi kwa muganga basanga kwa muganga bampereza igipapuro cy'uko ngomba kujya kubonana na dogiteri nkazabazanira igisubizo cyabo. Ubwo ngiye kuva ahantu mu ivuriro rya kabiri rya Kiziguruka kuko nabanjije igakenye bamaye transferi nahise
njya igahini mu kujya kugiye igahini mvuyeyo nibwo najyanye igipapuro cyanyete cyo kwa dogiteri nyijyana Kabarore ku cicaro cyaribo ubwo majije kugerayo nabonanye na komando waho ndakimuhereza majije kukimuhereza ambwira yuko ntwari nomero zo kuzajya muhamagariraho tukazamenya uko gahunda tugomba kongera kuzigaruka ari ku kibazo cy'umurwayi amajije gukira ubwo ngeze igahini naragarutse nsubira Kabarore ndamubwira nti ubushobozi bw'igahini bwabuze banje amafaranga 40,000 none nabuze ukuntu umuntu ndi bumukoreshe kandi banegetse ko bagomba kumubaga nta kundi kuntu ndi bubigenze ubushobozi mwamfasha nka leta kugira ngo ndebe icyo nakora wenda ibindi bikenewe bizaze nyuma ariko twabonye umuntu yakize ndanyura mu ziyenzira w'ikintu yashubije yaranshubije ngo none simuze ngo urajya mbigukorera iki ngo ntago nakora amafaranga mu mufuka cyangwa mu isanduku yanjye ahanari ngo nyo gufashe ngo ujye kuvuza umuntu ngo wegende urebe ibyo wangiza numara kubyangiza wowe ugende uvuse umuntu nurangiza ibyo nonekaye tuzaza tubikuzaza tubikuriye ngo ubwo ubushobozi bw'inkunga bamaye nge muzi kongera bitangaruka nuwo mu polisi umufane nahaye icyo gipapuro umurwayi araho abwo arimo aragenda nakaguru kacitse mu kabiri Nindo dawizahantu yakomeretse mu mutwe bamudozezera cyarimo nabwo zirakira ahubwo biragaragara nkaho harimo gushaka kongera kubura kubera ubushobozi bw'imiti yabuze uyu wagonzi uyu mwana yarafite perime nta perime yarafite kiretse z'imodoka ibindi byose birasa naho yabyishyuriye vuba akimara gukora ibyo bibazo byo kugonga umuntu ubona ikishye inyuma yabyo ari iki Ikishye inyuma yabyo bitewe nuko wenda bashobora kuba barangaye uko ndi umuntu w'umukene utishoboye ba nukuvuga ngo barasa naho ari agahimano bankoreye cyangwa se wenda akaba ari ingamba bamfatiye nge ntazi usibye ko ngiyewe nagurwa ntagurwa ubu ni ibintu byihishe ntaramenya kubera ko ikibazo kiri ku mutima w'uwo mwana ukuntu mfite ibibazo by'ukuntu umwana yahaguruka ngo ajye kuvuzwa hanyuma ibindi nkazamenya ko byatarurwa nyuma menyaho naherera ariko nabyinjiyemo ubwo nagezeyo barambwira ngo nizane impapuro zo kwa muganga mbwira uwo mupolisi nise impapuro zo kwa muganga nazi guha guteka ntararangiza kuvuza ngo nizanyuma zigaruke kuko ndacyafite urugendo runini nimara mbonye ubushobozi nkavuza uwo mwana wenda Imana imfashije na leta ikabimfashamo bisaba kuzasubira na kure kuzajya kumukoresha kugira ngo menye niba yakize ngira icyizere ko umuntu mubonye hanyuma mbone gukurikirana bya bibazo byabaye by'uwo muntu none si muze kwa muganga wavuye yute kandi umurwayi yarakivurwa waje utishyira ibitaro warabitorotse bivuze kwa muganga ukuntu navuyeyo bamajije kunyuzuriza ibyangombwa byo kugira ngo bakire umuntu avurwe mbonye ko nta bushobozi nari mfite kumufuka Yeshimana ko nari mfite agatike ko guhita mwandura vuba vuba kugira ngo ngere mu rugo nijye ku kibazo cy'ukuntu nazagera kuri polisi iyo ngiyo numve ko hari icyo leta yamfashamo ariko mbonye yuko nta bushobozi bwavuyemo kubera ibibazo by'uburwayi bw'inazemo nahise ntuza nicara hamwe ngo ndebe niba bizagabanyuka nkagira aho nsesera kuzajya kubibaza uko byagenda reka tujye kureba uyu murwayi Nibyigeze bidukundira ko tuvugana n'umuyobozi wari we wese mu karere ka Gatsibo ngo ture niba ari icyo bashobora gufasha Rubera nziza n'umwana we ku buryo yabasha kuvuzwa igihe azabagize icyo babitangazaho tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jean-François Regis Ndayisenga BTN mu karere ka Gatsibo ho mu burasirazuba bw'u Rwanda